3, 2, 5, 4, 8. Kujyana gutyo uyu munsi agashati kanjye urakamesa bro, agashati kanjye urakamesa, agashati kanjye urakamesa. N'ubuyi bwawe uyu munsi ndabumanuka. Ubuyi bwawe ndabumanuka. Telefone ikaro. Ni ikaro, ubuyi bwawe ndabumanuka uyu munsi. Dore. Mba nabiteguye uruzungu. Ndamanuka, ndamanuka ubuyi bwawe sha, ndamanuka bro, ndamanuka. Twazapfa twivira mu ishuri izuba uburyo agatabi ka nimugoroba kari karyoshye. Gashangiye ntabwo nava mu ishuri, ngiye mba naje kurira akawunga ngo nanjye mve mu ishuri. Uzi wood bro? Ko shapeti. Urareba umutebezo mba ndimo man. Mutebezo ndakurya, ndakurya umutebezo urawujyana iwanyu, ndakurya. Mutebezo mba ndimo man. Ndakurya, ndakurya uyu munsi Ngo ni ngenga ya mbere. Ahubwo nako kawunga kuvuga. Ni. Uyu se kandi agiye he? Uyu. Ariko mbagwa rero iyo muhangara turi mu gihe cya exam mugasakuza, ibyo ni byo byaba iwanyu. Nabasanze mwaraduha imyaka 10, walayi n'ubu nzayibasigaho. Toka wewe kwenda. Nyumvire sibu mwana ungana gutyo ibintu abavuga. No ubanza buba burimo n'amajini, ntabwo ari gusa. Kase natuve n'imbere ugasanga nguhomba, ujya uramenya ko ndi shefu. Ujya uramenya ko ndi shefu sha. Naye hariya tuyokomeza twikinire. Nta bintu byo kuvuga, va hano genda. Nyamara ibyo avuga nibyo. Sinzi impamvu abantu b'abagabo bangana namwe ari abo kwirirwa mukinira mu ishuri nk'ari byo mwaje gukora. Ese ubundi iwanyu ibiryo babaha ni ibyo ku maziki? Mushaka mwakisubiraho, ntabwo muri abana, muri abana. Utabuje kuzimura hano. Ariko mbagwa gisaza nawe resi kumana gutyo nirwa musakuza mwatoreye ishuri kandi mwigoma amagabo rimwe mwayashyize imbere. Toka wewe musenzi. Ngo muki? Ngo muki? Mwiguma amagabo rimwe mwayashyize imbere nimwongera ndatajya kubarira prof. Zubunda. Abantu ngaba bavaga mwana yanjye. Buriya ariko ko numva mwese muba mwatuzamutse, mujye mumbabarira ndi munzamurira agasukari. Muri mwebwe ninde undusha? Ninde undusha muri mwebwe? Mwazamuye umunwa aka ngaka ejo bundi sinari ubunyano bwako. Ariko se ko turi kwiga muri sha. Babwirire mbagwe. Umva mwana, yo mva ubwire, urumva neza? Ngiye hari ikibazo ndafite. Uyu reba hano, uyu. Mama we yamutangiye ruswa yimukira hano mw'iri shuri, urumva? Akanakureba. Ako ndabwiye kaza. None hagezeho kara ko twari bunyane ejo bundi, akajya twagateruye mwana. Ako mwana igerese. Umva ni nige kuko umuntu aradukopeza niryo hamwe. Niba utabikora turabarobora turabavana muri ishuri. Niba ngombwa tunabajwidura. Urumva neza? Enda tuterakata. Reka babi. Toka. Nta n'isoni. Ishuri se ni irya siko ku buryo uratwimura? Niba siko yararyubatse udusohore. Wata. Wata. Waka guhana. Wese ni ibyasi. Morning, students. Yes, morning. How are you? We are fine. Yes. Muri kugaragara neza cyane. Kabisa. Mwameze neza? Mwameze neza? Meze neza prof. Okay, bon. Twatinze muratwihanganira. Bo tuvuye mu nama na Hedi aratubwiye ati tuze tubaganirize mu minota mikeya dufite kuko ibintu birakomeye. Prof yibeshye aho ntabwo ari sini, turi muri sina 1A. Ni sina 1A kabisa. Okay, chef. Urakoze cyane, very good. Nice. Okay. Hari akantu gato tugiye gukora, ariko mbere na mbere, ese muri tayari? Yes, teacher. Turi tayari, turi tayari, teacher. Si siporo se? Oya, ni siporo, ni siporo. Turi tayari no kurenza ibikini. Nibyo kabisa. Mu niba muri tayari, noneho mbere yuko dutangira ngiye kwibutsa ibyo tumaze iminsi turi kwiga. Chef. Yes, teacher. Uri kwibuka ko resipo wamutumye ibirayi bibiri, nanjye ndumva ibijumba bibiri, kandi resipo ibintu sibyo nibyo rwose, prof, na rwose nibyo kabisa. Ahubwo babwire, njye sinzi ibintu bari kuzana. Nibyo. Chef, ibintu mvuze nibyo, ariko wabyitiranyije n'ibisomo. Uranyumva neza? Narabwiye ati ibyo biramuzaza turi kwiga ukuntu set ibi kiba kirikiza. Urabyumva neza? Ariko ikintu maze gukora cyo ni kimwe. Ubona neza ikintu kimwe rya mucyumva vuba. Niba bamukosora. Teacher, teacher. Keza, subiza. I remember set. Urakoze cyane. Undi? Yego, subiza Cynthia. Intersection. Urakoze cyane, subiza. Union. Murakoze. Ngaho rero reka dukore akantu gatoya. G King General Quiz. Nk'uko mubibona aha ngaha rero, iri ni ryo suzuma rya nyuma mugiye gukora muri iki gihe. Yego. Tuvuye muri aba batubwira yuko uramutse uritsinzwe ni zero tolerance, ni ukuzahita usubira muri P6 ukiga muri ibyumweru 2 bya mbere bibanza, ukagaruka ukurikira P6 national. Ibintu by'imikino byarangiye. Murabyumva neza? Yego. Ngaho Cynthia, ngo n'abatumwereka akantu kumfasha hano. Hagi shefu, muri bangahe? Turi abanyeshuri batanu. Batanu. Ni abamire zino mpapuro zisaba ufite zinanira. Wihute cyane, vuba vuba, vuba vuba. In the number below. Question number 2. 2 square 3. Question number 3. 4 square 1. 25 marks. Excuse me. The general quiz iri ku manota 50. Uziko teacher seriye mani. Ariko umva, njyewe rero njyewe ndatoroka. Bagushutse n'ubwo kuri kunsiga. Ndagusiga, tuve gukora. Amahirwe masa. Yego, prof. Mugerageze mu miki ibibarangaza. Hari mu bashobora kubaza mu gukora amabara. Yego, teacher. Okay. Hasigaye iminota 20. Mukore vuba vuba, mukore vuba vuba, twige ibindi. Hasigaye iminota 12. No. Ako nanjye reka ngerageze mbaze mbakwe. Kuko nanjye byananiye. Mbakwe, mbakwe, mbakwe. Sha. Mbakwe. Ndakwiyana. Keza, Keza. Keza wamupesa ka. Basi niyo kaba kamwe gusa, ariko abona rimwe ryawe. Keza, Keza. Kwana nabwo rero. Keza. Sha niyo kaba kamwe basi simbone zeru. Sibyo? Keza, Keza. Keza, Keza. Respo, urongeye kandi nta n'isoni. Hakujya kwicara hasi, hariya hasi. Wicara urambirije. Icara hariya hasi. Bikora wihuse, bikora wihuse. Hasi. Abandi biratinda. Abandi mukomeze mukore. Igihe cyabasize kandi mugasaba ko twirinda. Prof, ngiye mfite ikibazo. Yego mbagwe. Mwe muzanaga imibare ikomeye kuri sibyo? Oya. Bimeze bite? Biriya bintu waduhaye uri kubona twarabyize, ngaho nawe birebe rwose. Si prof Mbega shefu, uhangare ufate biology. Iyi sifi. Oya ariko Ujye gupiramo iriya mibare imeze kuriya kweli? Prof, umva prof, namwe Ntabwo byumvikana. Ntimukajye murazana n'ibintu bimeze gutyo, ngiye ndigende wa. Nababwiye yuko uranyumva neza. Diplome twaha ntabwo twazitoraguye, ntabwo bishoboka. Ajya. Umurisanse nkanjye ufate ikaye ya biology upane n'imibare uzi uko imisatsi nyine ntabwo wabibonye. Prof razana imibare imeze kuriya prof. Oya, murebe iriya mibare mu Abanyeshuri simundorera. Ajya prof nawe. Ifi keza. Haguruka uzana mutume. Genda ubwire prefa discipline iyo utanga ko mukeneye cyane. Mbagwe kwanza ngo fata ibintu byaje kucana. Iki gikayi ngomba kucyerekana nta soni. Umushefu nkawe muzima. Prof nawe. Ubuse mbe shefu, ko yo kureba amafi, barakunshushanyiriza ifi, barakunshushanyiriza itako ry'inkoko, cyangwa barakunshushanyiriza umuserebanya, kandebera kweli. Imibare. Prof, ntimukajye munazana ibintu bikomeye wana. Namwe Udushushanyo. mwamure kutuvuna, Mvuye mu kwiga shyushya iyo mivura y'amazi ndaje kandi vuba. Prof Ramuda, Yego, prefe. utambwira ko ari za ndangombwa zigize ibyihebe muri iri shuri. Urabizi se wowe? Birakomeye. Kambwira icyo ubundi mpamagaye. Urabona tuvuye mu nama na head teacher. Mbahaye akwisa. Ariko numara gusanga chef Mbago. Aha ngaha afate ikaye ya biology ngiyi. Sijya amaso sinaya amagaragamba. Ariko imibare. Ariko prof, oya prefe, nge mfite ikirego pe, nge mfite n'ikibazo, sibyo? N'ikirego. Nge yirandibara, oya yirandibara. Ariko prefe, nge mfite ikibazo, sibyo? Tisha nge yandenganyije, sibyo? Tisha ramudu nge sinzi. Reba biriya bintu biri ku kibaho, biriya bintu. Birebe. Biriya bintu urabona wowe wabishobora ku bwenge bwawe. Uzi ko biriya bintu nge nabibonye mu gitabo cya papa. Oya rwose namwe ntimukajye muratuvunisha pe. Turashobora, yewe. Oya namwe muradushobora, sisi muzadushoboza. Ni ukuri. Mbese ni ngaho ifata umbwira ku bwenge bwanjye. Mbese iriwe ubu ngubu tuvugana nakikoze ibicu ukumva inkuba n'imirabyo. Wambese iriwe cano duhita tugenda mu biro byanjye. Ndakumanika ceceka. Umva nawe Resipo, uzi ngo ntabwo usigana amakosa yawe cyane nawe uzi. Nyenyenyonyosho. Abandi twikomereze. Muzane amakuru zanyu. Icara muda, utu twatwarana cano mbese cano. Musohoke nyine. N'amatwi n'amaguru. Aya, mukujyana. Mbese iriwe. Mbese iriwe. We ticara muda. Ticara muda. Security, nibagucike.